Waramutse. Ubuzima bushya buraje. Bwakire kandi ubwishimire. Ntukangwe n'ibyo ubona kuko byose nta kiruta wowe. Wowe mwiza, wowe wikunda ugakunda n'abandi. Wowe wibuka ko kubaho ari ukubana. Ntiwitesha agaciro ngo nuko uri gushaka amaramuko, burya haguma roho nzima mu mubiri muzima. Naho ibindi n'amazi asuma. Ntukangwe n'ibyo bakurusha, utagira umuruta ntagira uwaruta, kandi kuba ntabareshya niwo mugisha wa muntu. Abafite ibyo bakurusha ujye ubegera ubigireho, aburusha ubigishe, kandi byose mu rukundo no guca bugufi. Wibuka abo mwagendanye cyane cyane bigikomeye, usabira abakiri mu mwijima, kandi uharanire kubagizaho urumuri. Ntukagire ubwoba bwo gutanga icyizuzi, kuko utanga arongererwa. Umusanzu wawe ntube wo kwihaza wowe n'abawe gusa. Sangira bose na byose. Ntubeho nk'uzapfa ejo, kandi nanone wibuke ko duhora turi abakandida. Uharanire ko imva yawe itazakumira, ahubwo uzayimira. Ushaka ibyo uzibukirwaho nyuma yo gusoza urugendo rwawe. Haranira kumenya iby'agaciro nyako, utakwamburwa n'iminsi, ahubwo bikomezwa n'iminsi. Ubeho kandi ubeho neza mu buryo bwawe, utibangamiye, utanabangamiye abandi. Utege amatwi wumve, ubeho, ushishoze, maze umenye aho werekeza intambwe zawe. Ntiwirare kuko niyo soko yo gusubira inyuma, kandi urebane impuhwe abakiri kure, uharanire kubaharurira inzira no kuberekezaho urumuri. Ngaho baho, bohoka kandi waguke. Ugire umunsi mwiza.